Ariko ni kukubaza aho nirirwa hariya, nirirwa ndimo ndasuka, uraza ukamfasha. Ntabwo amafaranga aza akaza muri runo rugo, ariko uzi ko wanyibagiwe. Undebe, untinye, undebe n'undi munsi. Ntacyo nzongera Undebe kukubwira. n'undi munsi ukiri hatasi. Ubwo ugiye kumbera umugabo, nkubera Za. Yes. Ariko rero uranambangamiye. Umva rero. Nabyukaga numva ntashaka kubyuka. Eh? Buriya buriri bwari buryoshye. Narakubwiye ubunebwe ugira, narakubwiye ubunebwe ugira. Ubunebwe se? Uburiri buryoha ni ibiryo, uburiri buryoha ni agasukari, buryoha bwe. Noneho n'imbeho iri hanze, undi se waretse tukisubira kwiryamira? Kabisa. Ugakomeza ukampfumbata. Ibyo ushaka. Hanyuma se ukwezi nigushira, iyi nzu uzayishyura? Urajya kuwupagasa, ariko na nyuma. Eh, Imana ikunda abagore rwose. Umva rero mubwire, uyu munsi hari ibintu nshaka kunkorera, kuko mu mpera z'icyumweru mfite kujya ahantu henshi, kandi biransaba imyenda, byibuze imyenda 9. Imyenda ingahe? Ese ntabwo uri kumva ibyo ndimo ndavuga? Imyenda 9. Biransaba imyenda 9. Bivuga iki rero? Ugomba kumesera ya pantaro y'umutuku na ka gashati kayo bigendana, ukamesera cya gikoboyi, ukamesera na wa mupira, ugahita umesa na za kositimu ebyiri. Ubwo ni ingahe? Ukahita hari n'amashati niba ari ane, niba ari atandatu nabonye hariya adafuze. Urumva? Ikindi, hari inkweto mfite hariya ejo bundi nanyagirwanye. Zifite, buretse gato, hari zifite ibyondo, uzifure, uzishyiremo n'akawomo kugira ngo zize guke, nizo nzajyana, na za botine zihanagure, sibyo? Ikindi kandi hari agashati gafite akanyugunyugu hano, uze kugatera ipasi, sibyo? Nubirangiza, nta ikindi nibagiwe. Na cya gikapu Ariko kimeze. Ariko reka niba nkubaze ikibazo kimwe. Yego. Ingenzi mashini, uzashake mashini, chéri. Eh? Uzashake mashini ijya ibikora. Aho kurumva ukuntu watondaguye, ndi umupagasi runo rugo. Ariko ushatse umugore, ntabwo washatse umupagasi, ntabwo washatse umuboyi. Nyirangaza, uzi ko nawe Umva umaze nkubwire. kunyobera? Perezida, ntabwo uri umugore wanjye? Kuba ndi umugore, ntabwo ndi umukozi wo muri uru rugo, ntabwo ndi karyasi. Uhamagare mama wakurangira umukozi, soni. Hawe usigaye unywa ibiki? Nk'ibiki by'iki? Uryama? Uhamagare mama wawe akurangira umukozi n'undi munsi. Urumva ukuntu watondaguye, amaboko bayakuyeho, ariko amaboko yawe ntayo ugira. Ese Nyirangaza, kuryama uri umudamu mwiza, ugacya wabaye intare? Nabaye intare mbi, ntare iki kamuntu ari wo? None se Umva utuntu mubwiye nkubwire. si utuntu to? Umva nkubwire, nta muntu uvuka harimo bahindurwa n'abandi. Umva, raporo y'urupapuro, Nyirangazara araza gufura ibyo bintu byose uvuze, Nyirangazara aba ari gukoropa inzu, Nyirangazara aba ari kubura, Nyirangazara ari ujya kuzana abana ku ishuri, Nyirangazara aba ari ujya guhaha kuri botike, Nyirangazara, Nyirangazara, Yesu n'umukozi baramufasha, papa. None se waretse ukajya mu byo nari ngiye gukora, none njye Ubwo uzi ko ntabishobora rero? Nyine jya mu kazi ngiyemo, nsigare nimese Ako ibyo ngiye ngiye. nkora, ariko uzi ukuntu twaragowe? Ngiye nkora ako kazi kose, nindagiza njye no gukora n'akazi kinjiza muri uru rugo. Wowe icyo ukoze, icyo ushinzwe ni ukwinjiza, nta n'umurimo wakora mu rugo. Aya maboko akoze gutwara iki? Hari ahantu byanditse ko umugore agomba gukora, akivuruguta mu rugo, akivuruguta, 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 akibyorondora, umugabo ahari? Ubu se iyo ubyuka akareba ko wakoze iki? Okay, ubimese cyangwa ubyihorere. Ariko uransetsa. Umva nkubwire, ahubwo nta n'ahantu ujye, tubanze tubikore. Ngo iki? Tubanze tubikore. Tumesa nyine. Ubundi reka umufashe. nkubwire, kuri ikigabo kigira umwanda gute, ubika ibyo bintu byose, ng'inkweto ngo yuzuyemo ibyondo, ng'ibiki n'ibiki, kuki uzana umwanda mu nzu? Kuki iyo uzinjiza wanje kuzihanagura ubundi? Noneho ni Eh? njye nyagirwa. Kuba waranshatse ntabwo bivuga kugira agatubero kawe. Nyine njyewe Uba mubwire, n'undi munsi urafata ukinjiza ibikweto wabigize, warangiza nyirangaza ukora iki, ukora iki? Wikanze ko ndi umukozi wawe? Ariko wari Ndi warabibitse. umugore wawe. Nyine ayo magambo umukozi. wari warayabitse. Nyabika iki, ko hari igihe umuntu aba akurwariye inzika? Umva nkubwire. Umunsi mwiza. Nimba udashaka Ariko se ndeka nimba nigire udashaka kubona umugore warakaye, nimba udashaka kubona umugore warakaye, ntuzongere kunkinisha. Hariya uba ushaka kunkinaho. Kunkinaho wakabaye uri koza ibyombo. Okay, ubyihorere. Banza ubyumve. Ubyihorere si ikibazo kirakemutse? Nyine byihorere. Oya, iki? Njye nzayambara itameshe. Ntabwo ibyo simbishaka. Nakabaye nkoro noza ibyombo uri gukoropa, uri kubyumva, nkatekera abana uri gufura. Nkatekera abana, uri kugira uti? Noneho nanjye nzajya njya kubaka, umpereze Wubaka. umugore. Umugabo umera umugore iki? Tugomba gufatanya urugo, ni ugufatanya. Umva nkubwire, nuza utahindutse ntugaruke muri runo rugo, wibeshye urugarukemo urebe ukuntu ndi bukwereka wowe. Nta soni, soni.